이제 지간자 지인의 호프한테 모여서 올려 지간자 전이 일전이 우리가 이래 난이라는 게 지간자 잡아이 메타보고 지렸지 이전이 일전이 파테 일자 공포공포 고메시 무게인 이름이 아무사기세 우리도 해보이 못하네 이젠지 리만 한번씩 Wanda musa neuje abandi kigeze. Ubyeyi kugira ngo bikorohere. Baze guhagarara hano mu bari hirya umwe ahagarare hano kugira ngo bibe bimeze neza. Mubyeyi rero ni nabyo koko n'umuryango ufite amatsiko yo kumenya ese ishimwe jeune wasabiwe umugeni mu muryango wacu n'uwuhe. Reka rero musabe adukundire atere intambwe eshatu gitore yigera imbere maze imiryango tumukomera amashyi nkuko serika komeza utere intambwe amashyi menshi cyane n'imbundu uraje gira umugore Nabandi bose nabandi arabasoje harakoze cyane aho aturutse nabo mukoma amashyi n'impundu mwababyeyi n'abanyaryango hanyuma rero ibi byiciro twateguye jeune asigare hano numara kubona ko twateguye ibyiciro bimeze neza uze kumuha ikimenyetso atambuke maze tumwereke aho twamuteguriye tera intambwe ntambuke rwose numara gusuzuma ibyo byicaro uze kutwereka ikimenyetso cy'uko byicaro biteguye neza cyane ateguye neza nidukome mu mashyi hanyuma rero Eugene tambuka ushyike ahari ibyicaro byawe tambuka akwereke ibyicaro twaguteguriye ubundi uburetse gushyika mu byicaro aba basore batangiye kurebana nabo ndaje bereka ibyicaro byabo aho ngaho uretse gushyika mu byicaro hanyuma aba basore batatu hari ibyicaro hariya abandi batatu hano hari ibyicaro ni n'ikiganza asuhuza imiryango maze mumukomere mu mashyi Eugene bigenze uko maze ababyeyi bakwereke ko bakwishimiye amashyi menshi cyane mu mpundu hanyuma rero shyika mu byiciro byawe kandi ukuve neza mubyeyi Eugene rero uyu ni umukwe ukwiye mu muryango wacu nanongere ngusubize umwanya mukomeze mudutaramire
Oh, my God.
Mazina y'umugeni bashaka abwira bashaka urebayire irene ubwira ko umukobwa tumufite kandi ko imiryango yacu isanzwe ihana inka n'abageni ko ntacyo yabura umuryango wacu inzoga niyo twazinyoye ijambo ararivuga turarishima aranagukwa ukora inyana ebyiri nziza zirarikiza amahembe imwe n'ibihogo indi n'igaju umuryango rero wazishimye mbajije nyagusenge hariya atubwira ko ukuze kutagira umwana w'umutomotse ko akarago bari baguhaye kubaha wagashoje ko twagutanga twagutanze rero ubu uri mu maboko yuriya mugabo utwa ku mwami afite umuhungu yaje kugusabira uramukunda cyane umwami urumva ko umuhungu wawe amukunda cyane rwose kandi umuhungu wawe nawe amukundira umukobwa kandi cyane akira rero umugeni wasabye ndamushyikirije urakoze kandi nawe urakoze urakoze yee nawe nguhe umugisha nawe kandi ntumubere amashyi ntabishimye rero umukobwa mwiza ndabishimye ko umugore w'umwami umuhungu reka njye nisubire mu byicaro mbaye nk'aya ntabyare muki ngo hasigaye n'aho abashumba mugendanije urwanjye ngaho leta ariko mubyo ntabwo ibyo rurangiza imana igihe umugisha uyu ntabwo urwibutse yee umuryango mugari twazanye rero ndabanza kubashimira uburyo mwahagurutse mukunze uyu muryango ukawishimira uyu muryango rero mbere twaraje nk'uko twabibona mu misango sinisubiramo dusaba mu irembo batwemerera kuza gusaba umugeni uyu munsi tuza kumusaba umugeni turamuhawe mubashimire imana ibahe umugisha ishimwe umugeni rero twahagurutse nk'umuryango tuza kugusabira umugeni kuko watubereye umwana mwiza twereka ubwana ukura neza uratwubaha hanyuma tubwira ko washimye umugeni muri uyu muryango
turahaguruka tuza muri muryango tusaba irembo bararitwemerera tugiye umugeni none uyu munsi umugeni baramuduhaye haguruka haguruka uze hano ashyikirize nanjye umugeni adutumye kugusabira umwana wacu amashyi menshi cyane dukome mu mashyi ni mu rugo ntagira ati reka maze muze ntagira ati muze kumuha umwanya muze guhagarara mudakingirije ababyeyi duhagarare hano imbere mwereke aba babyeyi ibyicaro abashinzwe protokoli mwereke aba babyeyi ibyicaro kugira ngo nakupenda muze guha umwanya ishene Murebwayire aragira ati rero kandi undire Murebwayire uze kwereka umukunzi wawe ikiganza cy'ibumoso uti ikiganza kizamura kimwereke cishamo umwenyura aho ni iburyo ikiganza cy'ibumoso mwereke urutoki usumba zose maze akwambike impeta gake gake mwambike impeta reba nashyira imiryango n'ishu dukome mu mashyi amashyi menshi cyane maze uzamure icyo kiganza wereke imiryango ku mpande zombi iyi ni impeta y'urukundo rwa miryango mwe arakoze cyane aragira ati kandi kubera ko nashimye uyu mukobwa mwiza mukunzi wanjye mushyikirize ururabo rwiza cyane namutegereje amashyi menshi cyane mwegere urwo rurabo rufateho kugira ngo abanyamakuru babike urubwibutso kandi bakomeza kumwenyura agira ati rero ibi byose ni ibitatse ubwiza nashimye ari nabyo imiryango yishimiye Eugene kandi aragira ati hari impano yihariye nakuye impano nateguriye umukunzi wanjye ati iyi ni impano nziza naguteguriye amashyi menshi cyane n'impundu n'ababyeyi mwe ushyikirize iyo mpano mumenyere muri abanyamakuru kugira ngo babike urwibutso barakoze cyane hari kandi impano Murebwayire yateguriye umukunzi we agira ati uyu ni umwanya mwiza ushyikirize impano yo gushimira ishimwe nahawe n'Imana amashyi menshi cyane n'impundu barakoze cyane hanyuma rero Murebwayire tera intambwe ikiganza ku kindi n'umukunzi wawe mwereke ahari ibyicaro by'ababyeyi mwereke banyu gusenge mwereke ababyeyi amashyi menshi cyane n'impundu zanyu impundu mbyeyi impundu ni zayo Utegarugori bari mu Rwanda nimwe dukesha urubyiruko rumaze mbere muri dasuka kubutwa aba ni ababyeyi bashyira kandi mu muryango wacu impundu mubyeyi impundu ni zayo komeze gutambuke rero musuhuze ababyeyi abaramutse babaha umugisha amashyi menshi cyane ibi byishimo mwabibonye nyina w'umuntu niwe mwiza nyina w'umuntu niyo mwaba mutabanye aragira ati aba ni ababyeyi mubaha kandi Zuzu ya maso Iwe mwiza
Mama,
Rebeire aragira ati nkumbondere nshimire aba babyeyi bashimire by'agaciro kandi byimazeyo hanyuma muze guhagarara hagati ababyeyi bajye ku ruhande uhagarare hagati ababyeyi bajye ku ruhande ubundi dufate iyo foto foto ni nziza cyane umubyeyi musubize impano ye musubize impano kugira ngo ku ifoto ibe igaragara abanyamakuru nabo babike amashusho meza cyane barakoze cyane ababyeyi rero reka tute umwanya basubire mu byicaro byabo kandi byiza dukomeze tubaze imana dukomeze ababyeyi nyuma yo gushimira umwe ashimira nyirabukwe undi ashimira sebukwe hari imwe mu miryango ishimwe yateguye gushyikiriza none gushimira byimazeyo yampamagara famiye ebyiri umwe mujya ari guhabwa impano undi aba ari ku ruhande hari impano yateguriye famili Kayihura impano ya famili Kayihura hari ndetse n'impano ya famili Kazora abo bazire rimwe harabanza impano ya famili Kayihura abafite impano mwirinde kurangara gushimira ni ngombwa kugira ngo impano ya shangazi mutaza kuyihabwa Kayihura ntiwirengagize ni byiza kumenya gushimira gushimira ni ngombwa mu buzima gushimira gukumenya impano ya famili Kazora ntiwirengagize ni byiza kumenya gushimira wabonye byinshi wanyuze henshi ese niki wibwira gushimira umuryango n'inshuti gushimira kumenya ibyo hari impano yo gushimira kandi nanone Shangazi Katoto Shangazi yegere hino kugira ngo ashyikirizwe impano yo kumushimira Ubutahari
Eugene uretse gatoya muri bwayire mukanya nagiraga ndi ikiganza cyambaye impeta kandi kwa kundi waruhagaze gutyo muri bwayire icyo kiganza kiri gufata mu bitu oya kiganza cyo hirya ni muri bwayire nagira ndi ikiganza cyambaye impeta mu kirenze icyo hirya gifate hirya wumve ko ukomeje mwenyine amusangize uburyo yaguye mutube bigenze kuko biteguye niba nta shyari ni dukome musangize abashimishe cyane uretse gatabanza kuko niyongera kumwenyura nawe mwongere arabwirana amagambo y'urukundo ongera musangize rwose bigende neza irene ni gake gake irene amashyi menshi cyane ni muntu hanyuma kandi ishene nawe ugeze uko nitwa umubyeyi mu bandi nitwa papa murakoze cyane rero tubakomere amashyi ni muntu maze utera intambwe mushyike ahari ibyicaro byiza twabateguriye maze tubasarapire Eugene rero mbere yuko ujya mu byicaro uyu mwanya ni mwiza cyane ni umukunzi wawe ni umukazana w'umuryango ababyeyi n'inshuti bishimiye ibindi byihariye bikore kuko babiteguye imbere y'ababyeyi inshuti abavandimwe niba ntashyari dukome mu mashyi amashyi ajyana n'ikoro mwanya cyane Eugene uburetse murebwa yirabanza aruhuke agiye kongera kwinjira natangira kumuseka wongere murakoze cyane wa mukobwa mwiza rero ntiyakire ibyo birahuri kugira ngo Eugene umukunzi mufatane ibiganza mutambuke abereke ahari ibyicaro mwateguriwe mwemuretse kujya mu byicaro byanyu n'ababagaragiye nabo bare bare nabo baterera intambwe nshuti bavandimwe batumirwa namwe mu mutima z'umuryango mugari w'umuryango Eugene avukamo n'umurebwa yire avukamo nguwo umukwe n'umugeni ngabo umukazana ndetse n'umukwe hanyuma reka nsabe Eugene na murebwe yire baze kunyemerera ikiganza kimwe ukizamure kwerekeza ahari imiryango mubasuhuza maze nawe ubabereke ibyishimo marene afata urwo rurabo mbare nawe iyo nshyimbo ayi amashyi menshi cyane dukome mu mashyi menshi cyane ku muryango murebwe yiravukamo hanyuma rero nimushyike mu byicaro muvuge neza dukomeze tubataramire kandi babasimanire barakoze cyane maze rero muri uyu mwanya nk'uko umubyeyi akunda ni mambo tugitobanga hano twotweho uya mama we tutiragira tutunyataga ndagukunda ni mambo Yeah.
Thank you.
Thank you.
dushimiye kuri Imana yacu kandi kuri Imana yaturagiye. Dushimiye ibikorwa byawe, uburinzi bwawe ndetse maraso ya Yesu ubuntu bwawe bwabanye natwe uyu munsi. Dushimiye kuri Imana itangira kandi niwe herezo ryacu. Dushimiye ubukwe bw'abana bwatangiye mu gitondo bukaba bugeze nta saha, nyagasani Imana. Twongeye gushima yuko nanone twongeye gusubira muri gahunda Mwami mwiza ya ikindi cyiciro cya kabiri icyubahiro cy'icyaha ku Imana yacu. Turagushimye, turaguhimbaje kandi tukuragije amasaha yose ari imbere yacu, tukuragije amagambo agiye kuvugirwa hano kandi turagushimira ko wemeye ko tubana nawe. Icyubahiro kibi cyawe byose dusenze tumeze mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Nsabe abakobwa begere hino kugira ngo mu gihe Ishimwe asezera ubusiribateri ndetse yereka n'umugeni umuryango aze kuzimanira umukunzi we uru rukoma kuri uwo mutobe uryoshye kandi wengewe iwacu, maze aze kuzimanira umukunzi we aha ikaze ndetse n'imiryango. Ishimwe Jeanne aragira ati urugo rwabo ndetse n'urw'umuryango ni bugibwa. Miryango migari namwe nshuti muteraniye aha ni ikaze. DJ ushaka umuziki ugenda gake gake mu gihe bagiye gusangira uburyohe bw'uyu mugoroba. Ati ya takuzimanire yakoze
kugera maze rero ndakumva genda tukabungi ushira inyota tugataramire dukomeze tukuganirire kandi byiza byose hano ikirusha kuba kibona urakagira imana urugo gukundira ubone ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira Yeah.
Ariko mbere yo kutubwira icyo washakaga, kubanje gusaba irembo. Irembo rero twari riguhaye ko byo nk'abimana irembo kirazira.
maze kugirembo urarifata bimayifata rembo dusezerana ko mu bihe bidatinze uzagaruka uzanye n'umuryango mugari wo kwa Gahigana. Ibyo byarabaye